Inzara iratema mara neza neza sinzi ko bona kano gashome nzagashobora. Ya pepe pe. Nabakire b'ikigeni bagitanga akazi rikareka. Bagira ngo bazakikorera banagira ingo zabo. Mwabuze umukire n'umwe makazi koko. Ajana nateka. Ntabwo bufite. Nkamumesera nkamwoza ibintu byose. Eh, mvo mwa. Mubaze ratagata. Kula cyane aho. Nisabase. Sana rima. Ee. Avuze ngo kura atangira ngo ravuga igitaliyani akantu gatonya ngiye gukubaza inzara imeze nayo mwana niba nabo mbonye imibiryo umubanje umuntu ugiye kurangira akazi n'ese mwana n'ahantu bashaka umukozi mwana ukozi se bongo bongera bana ndumwe ma uragora urarebyumva ramwe umuntu uza ngiye uwe nyine uwe na ako nyine sinzi mwana umukozi se ubu mari mu bukati na ukuntu se gose ukuye kubuza hano araka urabona ukuntu usumbonye mu muraro re uyo nkubonye mu muntu ufite ahantu yabaza abakire bafite akazi ko gukora eh abakire bafite akazi ko gukora eh rero kugira ngo urangira akazi ehe naya ngayo ntabwo bufite oya amafaranga mwana amafaranga ibihumbi bitanu byonyine none ngahita nkurangira akazi gahemba mirongo iyi ubwo kurase kongora kuko ranasanga amafaranga Ora umva se mwana. Gira vafa ni gende. Nyine iki se? Basi ni imembwa rimwe nzagwa kimwe cyakabiri. Ni we imbwa rimwe. Eh. Uzaya ama yose uzaya ngo ninjye giye gukora. Ubyana. Singa giki mwana. Ni se ntago uzaba baba ntago bagaga. Wowe. Wowe bana. Ni ba memba nka 30 nzaguha 10. Za ama 20 twa 10. Nese karagiwoshya ariko. Nakubwiye ngo gamba 30. Naki. Akazi katari ntago urumva kataryo. Ni gukora mu rugo. Mu rugo koza nyine ibyo. No guteka biri. Uzana umwana. Ukana koropa. Nta nke haba ni mu biryo gusa. Nibira niba rero mite nkutamo. Nacyo hambwire na basi hambwire nacyo mwana nzaya guha ngiyewe ayo kugira ngo ngumeze shomere. Usa nayo kuri gisambo. Usa nayo sanga gisambo ngiyewe. Ntago cyaka umushyira umuntu w'igisambo. Cha urana sanga gisambo. Ndumbwira ngo ntago uri gisambo. Ntago sanga gisambo mwana. Umwenda umwe ni wujyana. Nise nambye ndangira ngiyewe. Na ni bage na. Nyine urumwa uri gisambo nyi. Oya mani. Ashwa atumana umukobwa. Ngaho ndebe irarwisuze akamuntu. Bwo munwa wawe utari hiye. Bagwa 25 nacyo windaburiza mwana nyohereza. Ntabwo ufite. Jadanje. Kwana hageze buri ariko. Eh. Eh hindukira urebe ku rugo ruri inyuma yawe. Uru rugo urebe uru rugo. Ni iki se? Uri mu bosi urebe ugeze mu rugo. Ibiryo birajejeje. Nzajya ngaburi segonda. Umukobwa w'umukobwa. Hehehe yanagutema akaguta mu ifosi. Afite umukobwa mwiza. Afite umukobwa byo byo kubwawe ni mwiza nibinde. Cyo faruka afite umukobwa. Ubu hari akazi. Tore ni kurwo rugo. Wowe noneho. Ninjye guhemwa nzaguhamagara. Wa muhungu we ntuzambanire nabe. Oya nabirenze mwana. Ni sawa nari. Hero tansiyo banza mupira. Nubwo urebe urangije wa gatatu namapfuye kurirwa wicaye. Ange fate ibyangombwa ugenda udekozo higa akazi. Ya kazi ngiye kugashaka paka ndagashaka cyane. Ndagashaka cyane nanjye ntangire nite kuko narakuvunaguye cyane imyenda inkweto amavuta mu mutwe iki ibintu byinshi. Na urabizi. Sanye narakuvunaguye uhangane ariko ngiye kugashaka. Nizeye ko nzakabona. Sinari nzi uko ishuri riyaza. Bra waranyajije ndavuka ni uyu n'umwana n'umwana niki ndimo ndakwane cye baba we tasi yanura mutsumbere ikirumba gusanda gushima nako ikeze utwarinda ntabwo ufite ukigariya igwamagara bari kwituzanina ariko babare witwara ari ya papa nabwo nari kubikora kandi nzabikwitura ineza ngire no kuri nzayikwitura rero nari mfite igitekerezo uyu munsi numvaga nta mama namambo yakwiriguza ukavunika warize amashuri yawe ugomba kuyabyaza umusaruro kumva none se nza nkavunika papa urareba nta mukozi dufite nta kinzareka gukora akazi kakuvunagure wenyine ibyo umukozi byo ndimo ndabikemura neza ibyo umukozi n'umugore washobora kuraraje ushobora kuraraje aho mbonye se papa ndimo nda nose kubizi ko basore b'iki gihe guhiga umukozi ntahari ryaza ari ikirumbo ejo akanakwiba cyangwa nkizanira ikishi kigata kigukubitinda Umubanga ibaze none ubonzanye umukozi agahita gutera
Ibyo ntabwo indango iterenzwa ku ishuri ngo wendo iterenzwa n'umunyamashuri mwikanye cyane mwari makwigisha umukozi mu rugo gahita gucomekira ntabwo bufite kanaga ibyo ngibyo nabikora papa kandi uzashaka umwana ufite imico myiza ubaha wumvira nyine gira ndaje ndabikurikira nagushaka kuzigira uvunika gaho cyamuzi genda urebe ariko ejo reka ntunganye na twatumwe rwaruganda rwanuza numvaga arimo arashaka umukona we wazagira ukareba bare abantu bakoramo ubona bigejeje kuki kuko kandi na deponje ejo nzajya kureba nyamara kirasha utangira ungaburire nzajya nirira akagati mu gitondo Chao mwana wanje se mu nakugira safu nike ikanika umukozi wenda natangira the pause. Kawo kirashagira ihangano uyu munsi gusa. Na narakenda kushesha no. Umunsi wa mbere nicara ku ishuri, ku ntebe y'ishuri. Mwarimu ati wowe, wena nabaka nicaye mu ntebe y'inyuma. Tavuga ati pese, wino. Ntabwo bufite. Ticha. Ego ni amu nanga manuko. Asha na anje pansa. Teresa we. Teresa kati kari mara ya Pepe. Ura haye. Musazo no no ni. No ni se wara rozgwe bi. Mumu ba. Kono vuri gusakula ma Pepe. Yandine mbora yibagiwe. None se bi cyos ndashaka kazi hano bambwiye ko hari umu boss ngutanga kazi mumbwire yewe uzese jo ashize none uyu munsi nako mari ushakura eh nganangwa sabwira wa mukobwa ari kwa ejo zasani suka wiyikira abantu mu rugo ekora kwa Karima wakagize ukare ukuno wabigenzara barakuroze eh umva se mwana hano ngo hari umu boss utanga kazi mumbwirira azindabushaka Ama şahin tari mezen abi. İratema mara nu kripu ima. Akazı sıkı içi şah. Ne kadar? Anka na uşası ugu hanka ura reba. Kona can hozu ruci na bira hure bibam. Ve nina na guru mukozi wanya. Ve se nimba utazı kuza ninzu yugo uru mukozi. Ve vajiye kukiru kana ve itema makazi. Çino çizu bara çubatse. Na humunu yaka jihe yaye fondasi yu. Ayta Aje mara kugende nese kuvuga ne gukunda bitase mapfye uko kungu bitanye mapfye witonde ndakumena gatwe wa matotoro mumu ba uyu ni matonya sikuntu kireba nk'imbesho wawe wagicucuwe ngenje kwiyakira kazi ronzanye ubugambo ubundi uri umukobwa cyangwa uri umuhu uri igishega ari abantu ariko ayiwe data we abantu bararomoye barapfusha barahweragira baragenda babimbereze Nuri imberebere. Urasakuza gutyo nka radio sarusi wavuze makenyu uri mu bicyo. Uyu usa kuba imbeba y'umushushwe bikagira inzira. Aha nawe wari kuba y'umushushwe wahenewe. Uburitoye ngo ndashe ngo ngiye kugenda hari yango nakaka. Urakakaza amakuri urareba wateka ibigo byane akabije. Wa kigo cyose n'utanga akazi wo. Wo utanga akazi wo. Kuba bandagiye hangana uri boss cyambere cyo. Uri kagyasi aho ngayiteye ubwoba. Ariko ndi kamaza ubwe. Nasonukira. Nanison. Wewe naso. Bitunyisazaho. Nje ndibaza ni abantu badatekereza nka uri cyo. Umunde warize. Wewe warize. Umwana w'umukobwa wanjye yari isaraminuza. Urumva? Araminuza. Urumva? Araminuza. Umukobwa wawe ugufite umukobwa wawe. Naso. Ah papa. Akayo kawa yango ni ihene. Nantu wa mbere ufite na primaire ngo ngiye kwa kakazi. Ayo neza ko hari ganye se. Wariganye. Ubwo gato tunagarukimo warabugejejeho ntararunyoka urunyo uri kimunyo cyikiri wawe cyahuriki uri gitatangura iyo mwana aha uri cyugo cyugo uri cyugo kandi shaka kamaza ukire bakamaza ukire wavahana mbahase n'uje kureba wowe wavahana niwe nje kureba nyine ahubwo gira uhamagare bossaze hakabameze gira uhamagare bossaze niyakira kazi n'uno karagiye karutwa n'umutwe Rumba na barange ni umutwe ariko w'umunyura kuru wagira ngo ni nk'umugongo w'akanyamasuko ubura akanyamasuko kagira urutwe rutonya yuza kugira gatwe gatonya byibura mu mugongo hakaza kuba ari ahantu habwataraye ugatugira nka ngatwe kamese nka kushishe kicucu gusa chaka bigambo vuga bya kuredu uyu munyura azumera nk'umurizo w'imbwa wagicucu mundi no utanga akazi kugira ngo umburega ngo nakazi kara adakubwiye tarara ndese no utanga akazi ubwo ndagukubita njewe urumva wo ndagwa mwana w'umuhungu ibintu byamabuye shira hasi nyine ngiye ubwo abanyurusa ku mamagarire bossa ze niyakira kazi niho ngira kusa ariko ndee bossa wa muzanya
Nyina boss wa muzaya. Nese nawe boss wa muzaya no boss. Wa muzaya. Sino wa hehe none. Papa. Sasacha sacha. Ndafuza umpira hano muru. Papa, ngwino hari utuntu nateguye banze ufungure. Ka breakfast. Okay, breakfast. Ka breakfast sha. Vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Non, je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas si Arrose que tu es comme moi. Ne suppose. Je ne sais pas. Non, Il vient de faire une arrache à quoi il va nous